kose abavuze bambanjirije ari nyakubahwa executive director yavuze ijambo rikomeye ko Argos itareba ahantu hamwe ahubwo ibikorwa byayo bigendanye no guha cyangwa se no kubungabunga ubuzima bw'abantu ku isi yose ari nyakubahwa chairman wa Argos ni ijambo rye ryiza yatugejejeho yatubwiye ko intego za Argos zitari kure intego za SDGs mu kuvuga Sustainable Development Goals cyangwa se Strategy ntabwo iterambere rirambye ntabwo biri kure kuko twese ibyo tureba ni ibijyanye ari ukubungabunga ibidukikije birimo muri SDGs ariko harimo n'ibindi byinshi ari ukurwanya imihindagurikire y'igihe cyangwa se ikirere cyangwa se ibyatuma habaho iyo mihindagurikire ari ukurwanya ubukene ari ukurwanya inzara intego za SDGs ziri kumwe n'intego za Argos kandi bose icyo bagamije ni uguteza imbere ubuzima bw'abantu tuye igihugu ubuzima bw'abaturiye isi intego zanyu rero intego za Argos nazo ni intego navuga ko zuzuzanya n'intego z'akarere twese uwo dukorera ni umuturage twese uwo dukorera ni igihugu ni isi twifuza ko umuturage ari umuturage w'igihugu ari umuturage w'isi arushaho kumera neza nkurikije rero ibikorwa bya Argos byo kubungabunga ibidukikije bifite icyo bivuze cyane nkatwe mu karere kacu ka Bugesera kuko ibidukikije navuga ko dufitanye amateka meza hari igihe twageze tudafite ibidukikije bihagije ubwo ndavuga amashyamba n'ibindi byose biranga ahantu harangwa n'ibidukikije icyo gihe ntabwo akarere kacu kari kameze neza wasangaga harangwa n'amapfa n'ibindi bijyanye no kuba uri ahantu hadafite ibidukikije bihagije ariko turashimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu nyakubahwa perezida wa repubulika nyakubahwa Paul Kagame kuko icyemezo cyangwa se inzira yafashwe yo kugira ngo twongere dutere ibidukikije tugire ibidukikije amashyamba ahagije mu karere kacu hari impinduka byatanze niyo mpamvu ubu mubona akarere kacu nako ni icyatsi kibisi turagushimura nk'ahandi ndetse tukaba dushobora no kuharenza ibyo byose byatewe n'uko twise ibidukikije rero nibibereka ko akazi mukora akazi ka Argos twebwe nk'akarere kacu tugaha ingufu zikomeye cyane